umuziki wa Nigeria cyangwa se injyana Afrobeat muri rusange cyane ko yanaho injyana ikomoka nimwe mu njyana zikunzwe cyane kandi zigezweho ku isi aho usanga n'abahanzi bakuzukunda abanyamerika cyangwa se abongereza bifashishije abanyafrika bagakora indirimbo zikozwe mu njyana Afrobeat ariko by'umwihariko abanyanigeria mu gushaka igikundiro no kugera n'ibigezweho aha akabari na usanga nyine nyinshi mu ndirimbo zikozwe muri injyana zije zikaba hit ibizamurira agaciro umuhanzi agatangira kwinjiza gatubutse nubwo ariko koko umuziki wa Nigeria ukunzwe cyane muri kigiye ku isi ibituma abahanzi benshi muri iki gihugu bakomeza kwamamara ari nako n'ubuzima bwabo bugenda buhinduka bindiza amafaranga menshi siko bose baje mu muziki bafite igishoro cyangwa se ngo babe bakomoka mu miryango ikize yari kubatera inkunga bagatangira kariyeri zabo byoroshye ahubwo benshi muri bo bakuriye mu bibazo n'ubukene bukabije babanza gukora akazi gasoso kuritse aho harimo abakoze muri restora ababaye abazunguzayi ariko uyu munsi bakiranwe mu baherwa Afrika itunze babikesha umuziki nitwa Anik uyingabiye nkwa ikaze kwica 50 ni uri mushya tuvuga byinshi ku myidagaduro gusa birimo n'inkuru z'urukundo agataho ngaho uramutse ukeneye umukinnyi w'umugore cyangwa se umukobwa gukora amapublicity ya radio na televiziyo gusoma ibitabo kubara inkuru documentaire n'ibindi haba mu cyongereza cyangwa se kinyarwanda aho benshi dukunze kwita aba voice actress unyandikire ku mbuga nkoranyambaga zanjye ubona aho hasi tano bahanzi Nigeria banyize mu bibazo n'ubukene bukabije ariko nyuma bakaza kugafata turasanga umuhanzi Olamide wamwe mu ndirimbo zirimo nka Infinity fashijemo Omale hariwo Motibana ndetse n'izindi Mundi umugabo amazina hahe n'ababyeyi be ni Olamide Adedeji wakuriye mu muryango ukennye uyobaga mu nzu nto zo benshi bita ghetto amashuri y'abanza n'ayisumbuye Olamide yize kunkunga ya leta ndetse aza no kugira amahirwe yo kugera muri kaminuza ariko ahageze ari ubushobozi bwo kwirihira bituma ava mu ishuri yumva akunze kumvikana kesha bwo kukimwe mu bintu bimutera imbaraga zo gukora cyane harimo no gutinya ubukene the fear of poverty my brother nyuma yo kuva mu ishuri yaje gushakira kizamutunga afite inzozi zo kwikorera nyuma yo kuba yarakundaga n'umuziki nuko awinjamo nk'umuraperi aho mu mwaka wa 2010 ari bwaje gushyira hanze indirimbo ya mbere yise Enduro n'indirimbo mu buryo butunguranye yakunzwe cyane ituma atangira gutumirwa mu bitaramo bitandukanye ndetse aza gusinyishwa na society ifasha abahanzi izwi nka Codec Tunes muri label nago Olamide yaje kwatinda icyakora cyo akaba yarakoraga cyane yizigamira amafaranga yaje kwifashisha afungura label yise YBNL ni label yaje gukomera cyane muri Nigeria aho kuri ubu ngubu uri gukomeza kuzamura impano zitandukanye abaheruka banagezweho cyane bakunzwe muri iyi minsi barimo Ashake Fireboy n'abandi benshi uyu munsi Olamide ni umwe mu bahanzi muri Nigeria bahenze cyane gutumirwa mu bitaramo aho muri mwaka wa 2023 ikinyamakuru Vanguard kiri mu bikomeye muri Nigeria cyane ko kimaze imyaka 40 mu mwuga wo gutangaza amakuru cyambukize ku mwanya wa kane w'abahanzi bahenze cyane mu gutumirwa hanze y'iwabo aho yishyurwa 1500 by'amadolari kugira ngo aririmbe mu gitaramo nao ku mwanya wa kane abahanzi Nigeria baciye mu buzima bugoye bw'ibibazo n'ubukene ariko bakari bamwe mu bahanzi bakomeye Afrika ifite kandi bari kwinjiza gatubutse turasanga umuhanzi Patron King urimba mu njyana ya reggae na dancehall ndetse na afrobeat uyu mugabo w'imyaka 33 yakunzwe cyane mu ndirimbo nka Love You Die yifashishijemo Platinums hari So Different Abule No Kissing Baby yakoranye n'umuraperi w'umunyaga na Sarikodi ndetse n'izindi amazina ye nyakuri yiswe n'ababyeyi ni Patrick na Nemeka Okori wamwe mu zina Patron King ni umugabo wakuriye mu buzima butoroshye aho yavukiye mu muryango w'abana batanu bakuze mu bukene bukabije basangira icyumba kimwe n'ababyeyi babo aho babaga mu nzu izi benshi bita z'akajagari I came from nothing, literally nothing. I lived with my parents in a room. Igihe cyo gutangira ishuri kigeze, Patron King yagiye mu ishuri, yiga amashuri abanza n'ayisumbuye ku nkunga ya leta, bitewe n'uko nari umuhanga kandi uyu mugabo yaje guhabwa bursi mujyana kwiga muri Ghana, ariko kimwe nka Olamide twavuze haruguru, Patron King nayo yaje kuva mu ishuri kubera kubura amafaranga, akomeza kubasha kumutunga muri kaminuza, amaze kuva mu ishuri yatangiye gushakira ubuzima muri Ghana, ari nako ashaka aho yamenera ngo akore umuziki, yari yarakuze akunda, niko gutangira gukora muri restora, ndetse aza no kumenyana n'umushoramari Lanky, nyiri
Black Rhythms Entertainment inzifasha abanzi muri Ghana yiwaje kumona impano akamusinyisha ariko amasezerano ataramaze igihe kinini kuko yaje kurangira maze Patron King asubira wa muri Nigeria aho yaje gutangira gukorera umuziki mu buryo bw'umwuga icyo gihe hari muri za 2012-2013 ako ndirimbo zirimo nk'iyiswe Abyss yahuriyemo na Q-Dot ndetse na K-Budge ariko indirimbo ntiyaje gukundwa ku rwego rwo hejuru igikore cyo iyitwa Alubarika yakuranye na timu ya 2014 imufungura amarembo mu muziki we ndetse n'amamara cyane muri Afrika ubuzima butoroshye bwa mbere muziki no kwamara bya Patlanking uyu mugabo yanabigaritseho bwa ari mu Rwanda mu mwaka wa 2019 icyo gihe kaberaje mu Rwanda nk'umwanzi mukuru mu gitaramo cy'inama nyafrika y'urubyiruko izwi nka Youth Connect Africa ubwo yarahaye ijambo ubwo inama yatangizwe ngo aganirize abayitabiriye mu magambo yavuze ko yabayeho mu buzima bwo yakiri muto akura mu muryango iwabo kodesha inzu amadorari 2 nubwo ariko amafaranga yari make kuba byewe byari bigoye kuyabona aho byaje no kurangira asagiyemo nyiri inzu imyaka atamwishyura ibyatumye umusore ava mu rugo bagatangira gushakisha ngo arebe ko yafasha umuryango akiri muto nuko atangira gukora ubucuruzi ku muhanda birabyo kuzunguza utuntu dutandukanye kugira ngo yite ku muryango we nyuma aza kujya mu muziki iwaje kumuhira akaba aratangira kubona maramuko hanyuma ku mwanya wa gatatu w'abahanzi Nigeria baciye mu buzima bugoye bw'ibibazo n'ubukene ariko bakaba ari bamwe mu bahanzi bakomeye muri Afurika bari kwinjiza gatubutse turasanga umuhanzi Wizkid wahomeye mu ndirimbo zitandukanye nka Joro Odreleba Come closer ari kumwe na Drake ndetse n'izindi Bihugiye wabana bane yabyiye kugura batandukanye yavuze kuri nyina ari umukristo ni mugiye se ari umumuslima wari warashatse abagore batatu bitewe no kugira umuryango mugari yarakwiye kwitaho Papa Wizkid nubwo yagiraga akazi ka leta aho byaje kugira ubushobozi bwo kumeza kwita ku miryango yombi n'abagore bose yagiye abyarana nabo biragorana icyatumye umusore wakundaga umuziki kuva kera atangira gushakisha aho yamenera niko kugerika inyuma y'aba producer n'abashoramari mu muziki abereka impano n'ibyo ashoboye akora udu challenges dutandukanye asura indirimbo z'abanzi atandukanye ngo babone impano ye ariko umugiye yaratawe n'umufasha Wizkid yigiye inama yikiramwe na zimwe mu nshuti ze basenganaga bose bakunda umuziki bakora groupe ndetse batangiye no gukora indirimbo zaje kuvamo na album icyo gihe Wizkid akaba aritwaga Lil Prince mu mwaka wa 2009 Wizkid utaracitse intege mu gukomeza gushakisha ababona impano ye bakamusinyisha yaje kubona amasezerano yamuhinduriye ubuzima muri sosiyete ifasha abahanzi y'umuhanzi umunyapolitiki akaba n'umushoramari bankiwi yise Empire Met Entertainment anga yakora indirimbo zitandukanye zatangiye kumwamamaza iwabo zirimo nka Holacho Boy n'izindi uyu munsi uyu mugabo ni umwe mu bahanzi b'abahanga batigondwe na buri wese aho muri 2013 Forbes yamushyize ku mwanya wa gatanu mu bahanzi bafite amafaranga menshi muri Afurika ni mugeje ubundi kandi nabwo mu kwezi kwa karindwi uyu mwaka ikinyamakuru Vanguard kiri mu bikomeye muri Nigeria cyane ko kimaze imyaka 40 muri mwuga w'itangazamakuru cyamushyize ku mwanya wa kabiri w'abahanzi bo muri Nigeria bishyurwa kayabo iyo batumiye hanze igihugu cy'iwabo aho niba uri umushaka kumutumira amwishyura hagati mu $200,000 by'amadolari na miliyoni y'amadolari sibyo gusa kandi ko kuri ubu Wizkid akomeje gucudirwa ku isi by'umwihariko kubera album yise Made in Lagos iherutse kongera kugaruka ku rutonde rwa Billboard World Album Chart rugaragaza album na EP zikunzwe ku isi iyi album ni iri ndirimbo yakunzwe cyane kurusha izindi z'uyu mugabo mu gihe gito n'indirimbo yise Essence yakoranye na TMZ ingiye aba bombi kandi baje gusubiramo bari kumwe na Justin Bieber Nao ku mwanya wa kabiri w'abahanzi Nigeria baciye mu buzima bugoye bw'ibibazo n'ubukene ariko imunsi bakari imwe mu bahanzi bakomeye binjiza gatubutse kubera umuziki turasanga umuhanzi Omale wakunzwe cyane mu ndirimbo zirimo nka Soso Godly Understand Reason ndetse n'izindi uyu musore imyaka 26 gusa amazina yahaye n'ababyeyi be ni Stanley Omale Didier wavukiye agakurira ndetse akaniga muri leta yitwa Rivers iri muri leta zirenga 30 zigize Nigeria iyi leta nubwo ari imwe muri leta zikorerwamo ubucuruzi ndetse hakaba n'abantu bishoboye benshi kwa Omale bo bari abakene cyane aho nk'ibisanzwe mu gihe atabura zanzu zubatse nabi mu magendeka kandi mu kajagari nyine aho rero akaba ari umuryango wa Omale wabaga kugira ngo wumve ko kwa Omale bari abakene umusore akiri umwana yambaraga umwenda umwe pakucitse ndetse akaba ari gake cyane babonaga ibyo kurya si ukwambara umwenda umwe kandi ko nk'umuryango wabo yaguraga umwenda iyo wambaranaga n'abavandimwe ibyari bigoye uko wabona mu birori bitandukanye bose bari kumwe kuko babaga bafite umwenda umwe wo gutizanya
yagaruka ku buzima cemo mu bwana bwe uyu musore buri gihe afatwa n'ikiniga kurundi ruhande ariko nubwo yaciye muri ubuzima bugoye yigeze kuvuga yuko bwamwigishije gukora cyane aho ibyo akora byose abategura ahazaza ko abazamukomokaho atifuze ko bazicwa n'inzara bagaca mu buzima bugoye yaciyemo akiri muto umure wakundaga ko ari kumwe n'abandi bana bari ku muhanda aho niyo yahereye atangira no gukunda cyane umuziki uretse ko ari impano y'umuryango aho papa yari umuhanga mu gucuranga ingoma ni mu gihe sekuru we yari umuhanga cyane mu kuririmba we n'abo bana rero aho ku muhanda mu kigare bakundaga kurapa ndetse atangira kubikunda rimwe na rimwe akajya kuririmba mu tubyiniro duciriritse abonye ko umuziki nta kintu kirimo ari kwinjiza umure watangiye gushaka amafaranga akiri muto yaje kwivamo injira muri production ndetse no kwandika indirimbo igiye kandi akaba ari itaga Viking nyuma yo gutangira gukora indirimbo ndetse no kuzandika byaje kumuza n'abanzi batandukanye barimba injyana zitandukanye Omari yaje kwisanga mu rukundo rudasanzwe no kuririmba kandi nyamara arakuze akunda ba Tupac yumva ashaka kuba umuraperi ndetse kandi zimwe mu ndirimbo yagiye akora yagenda agashyiramo amajwi ye maze abahanzi bagakunda utuntu yashyizemo nuko mwaka mutera imbaraga bamubwira yuko azi kuririmba yazabigerageza ariko cyakoze akaba n'abandi bamucaga intege bamubwira ko bitakunda bityo nuko umubare munini ari bamubwira ko ataririmba neza ndetse nta n'ibyo abashije umare ngo yaje gufata icyemezo cyo kwinjira mu muziki kugira ngo yereke abavuga ko atabishoboye yuko yabishobora atangira kurimba by'umwuga uyu Viking waje guhinduka Omare yereye ku ndirimbo yise Do Not Disturb atangira kumenyekana iwabo gake gake maze nyuma akomeza gukora indirimbo zakunzwe cyane zimutu mbagize izina mu myaka mike cyane amaze mu muziki mbere yuko tugira ku mwanya wa mbere reka nongere nkwibutse yuko uramutse ukeneye umukinnyi ariko utagaragara wijwi gusa umugore cyangwa se umukobwa mu gukora publicite za radio cyangwa se televiziyo usoma ibitabo kubara inkuru documentaire n'ibindi aho mu cyongereza cyangwa se kinyarwanda wanyandikira ku mbuga nkoranyambaga zanjye ubona aho hasi Hanyuma uyu muhanzikazi Abastar umaze kubaka izina rikomeye mu muziki hari no mu bahenze cyane kandi nyamara mu myaka itandatu ishize yarabaye umucuruzi uciriritse w'imboga n'imbuto ku muhanda bimwe bizwi nk'umuzunguzayi niyo dusanga ku mwanya wa mbere w'abahanzi Nigeria baciye mu buzima bugoye bw'ibibazo n'ubukene ariko akaba ari umwe mu banyafurika bato cyane bari kwinjiza agatubutse bitewe n'umuziki uyu mucuruzi w'imboga yahindutse umunyamuziki yishyuza hagati ya miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda na 70 z'amafaranga y'u Rwanda ku muntu ushaka kumutumira mu bitaramo ariko n'amafaranga ashobora guhinduka bitewe n'ibihe Abastar wavukiye muri Benin mu 2002 ku babyeyi bafite inkomoko muri Nigeria aherutse gutangariza mukurikira kuri Instagram ko azaba arashimira Imana kwira ibyiza ikomeje kumugezaho ni amagambo yanditse yifashishije ifoto y'isoko yiciriritse ridasakaye avuga ko mu myaka itandatu ishize nawe yaricurizaga imboga n'imbuto ari kumwe na nyirakuru uyu muhanzikazi avuga ko afatira icyitegererezo ku banzi batandukanye bayobowe na Shakira, Two-Face Dibia, One The Call, Angelique Kidjo, Nicki Minaj, Justin Bieber, Sia, Tiwa Savage, Beyoncé Rihanna na Miley Cyrus n'umwe mu banzi bakunda kwiyambara utwenda tugaragaza interere y'umubiri we ibyo benshi usanga mwesira ku mbuga nkoranyambaga icyakurikije wundi kuri Twitter yihenuye kuri abo babivuga ababwira yuko ibyo bavuga birimo uburwayi cyane ko ngo nyuma yo kuba yaraciye mu buzima bugoye akaba ageze aterije mu muryango we batari ibyo bintu batagakwiye kuba batindaho wakoze cyane kubona nanjye nitwa Anik Wingabiye iyi ni channel 250 tuvuga byinshi ku myidagaduro gusa birimo n'inkuru z'urukundo hanyuma kandi nongere nkwibutse yuko uramutse ukeneye umukinnyi wijwe ariko utagaragara w'umugore cyangwa se umukobwa mu gukora publicite za radio televiziyo gusoma ibitabo kubara inkuru documentaire n'ibindi haba mu cyongereza cyangwa se ikinyarwanda unyandikire ku mbuga zanjye nkoranyambaga uri kubona aho hasi